Aha ni mu karere ka Nyanza mu murenge wa Mukingo ahazwi nk'Inkinda mu rukerera rwa mu gitondo humvikanye inkuru y'incamugongo iyo umugabo uri mu kigero cy'imyaka 43 basanze mu kiziri kuyimanitse yiyahuye yapfuye. Uyu muturage witwa Yitaba Tumasirasi asanzwe akora akazi k'ubupagasi ndetse agahingira na bamwe mu baturage batuye muri mudugudu wa Nkinda akabona umushumba w'inka n'ihene by'umuturage witwa Karangwa abakoresha we ngo nibo baje kumubona bamusanze mu kagozi yimanitse mu gisenge cy'inzu ye yahuye. Bavuga ko ngo bahise bihutira kumenyesha inzego z'ubuyobozi maze ingizi inzego z'ubuyobozi zihagize zisanganya kwigendera yamaze gushira mu mwuka kera ariko yiyahura yaraye ajuje mu rubanza kuburana ibijyanye n'indangamuntu yari yatwaye y'uwo bakorana. Yavuga ko bamushinjaga ko yayitwaye uwagahakana ko nayo yatwaye. Nawe ni umukozi ariko yasaga naho ari we bosi wabo. We yamushinjaga ko yayitwaye hanyuma uwo bakorana uwo ngo yamushinjaga ko yayimutwaye hakabura ibimenyetso byemeza ko yayitwaye ariko n'ubundi uwo wiyahuye yari yaratwaye n'indi y'uwo babanaga mbere atarajya muri ako kazi. Atwara yatwaye irangamuntu y'uwo babanaga mbere agiye no gukora aho ngaho bamushinja n'iy'uwo bakoranaga. Ubwo habaye urubanza nyine bamureze araburana bamuha iminsi ibiri yo kujya gushakisha iyo ndangamuntu hanyuma arangije bucya yiyahuye yarayaburanye n'ikiziriko cyene yiziritse mu ijosi basanga yapfuye. Baraza rero bararyama mu gitondo saa 12 nibwo Antoine yaje hano arankomangira ati Silas byarangiye bite yapfuye ate yimanitse. Ubwo nakoze iki nahise mfata telefoni nta n'amayinite nari mfite ndaguza mpamagara umukuru w'umudugudu ndabimubwira. Noneho maze kubimubwira ahita nankupa nyuma arampamagara arambwira ati ntihagire umukoraho. Ubwo rero nyine ejo mu mugozi mu kiraro cy'ihene yarajya afata ihene ayikuramo ikiziriko arangije afata urwego ajya mu kiraro nyine arimanika n'umugozi arapfa. Nibyo bibazo by'irangamuntu nta yandi makimbirane bari bafitanye ntayo. Bamwe mu baturage baganiraga na BTN TV batuye muri mudugudu wa Nkinda bavuga ko ngo urupfu rwa nyakwigendera kugeza na n'ubu ngo rugiteye urujijo ibyo ngo batigeze bamenya impamvu yaba yafashe umwanzuro nk'uyu ugayitse maze akiyahura. Warumva hari umuntu wiyahura basengera ntasengeje n'uri koza abakozi cyaha ubundi bagomba kumukubita inkoni eshanu wiyahura inkoni eshanu biba koko mu muryango yabura n'umwe bikurikira nkuze ndeko byiri ni ururimi mvuga nta urwumva narwara umugabo ntandushya nkubwiye kukoza ibyo nubwo batabibereka ko bamukubise kugira ngo amahana bayavure baramukubita. Uwiyahuye rero kugira ngo kumushyingura nta bamuhamba nk'uko bahamba imbwa wamusengera nushaka kuba uri umukirisito wo mu rwego rugeze hejuru bakuhamba nk'uko bajugunya ubwayo yapfuye. Kandi ikindi numva ngo barabanza bakamukubita inkoni eshanu kugira ngo bitaba akarande ko mu muryango barabaze mukubita biherereye nyine. Aba baturage bagana na BTN TV bavuga yuko ngo bakunze kumva inkuru nk'izi mbi abantu bakunze kwiyahura maze bakiyambura ubuzima. Ibyo bavuga yuko ngo bigayitse cyane kugeza naho bavuga yuko ngo mu bibazo byose umuntu yakagize atabikemuza umwanzuro nk'uyu ngo yiyambura ubuzima. Umuntu wiyahura bifata ko aba ari nko kurengwa. Niyo umuntu yaba yakwambura yenda nk'ikintu cyawe ntabwo wakibona hirya. Nese kwiyahura nibyo bikemura ikibazo? Kwiyahura se nibyo bikemura ikibazo? Ndavuze nti ntagahomamunwa umuntu wiyambura ubugingo bwe n'ubu bwe rwose n'ubwo naba nkurimo miliyoni eshanu uranyumva njyewe ntabwo nakwiyahura nari kukamfunga kuko leta ni umubyeyi nzafungwa mfungurwe ntabwo byatuma nishyira mu mugozi. Nurise ni ubutwari oya ndabibona ibyo ushaka nashaka kuza binyuze kuri radio bazanyumva ndabivuga kuko kwiyahura ni ububuka reba kugira ngo utondagire ujye kwitendeka uritendeka se uhimande se ubugingo bwawe bugiye wakagombye utekereza n'undi muzima utarabikora yakagombye gutekereza ati ibi ndimo nkora
ntabwo bikwiye. Ibi byaje gutuma ku munongo wa telefone umunyamakuru BTN TV avugana n'umunyamabanga nshinga bikorwa mu murenge wa Makingo, maze atubwira yuko ngo nyakwigendera amaze kwitaba Imana, dore ko ngo urwego rw'ubugenzacyaha RIB rwaje gukora iperereza ngo rumenye mu by'ukuri nimba uyu mugabo yaba yiyahuye. Gusa ariko umunyamabanga nshinga bikorwa asaba abaturage kwirinda kwiyahura, dore ko ngo ibibazo byose wakagize utabikemuza kwiyambura ubuzima maze ngo wiyahure. Inzego z'ubugenzacyaha zahageze zikora iperereza. Yego. Ubu ngo mamagejwe mu buruhuke bw'ibitaro bya Nyanza kugira ngo hazamenyekane icyateye urupfu, ubundi azashyingurwe. Kugeza icyo usabona ni uko n'uwo bafite ikibazo agana inzego zimureberera akagaragaza ikibazo yagize, akaba ya ahari ikibazo kigakemurwa nta mpamvu kugira ngo yiyahure, kuko kwiyahura byo si igisubizo. Nyakwigendera Hitaba Thomas Silasi yakomokaga mu karere ka Karongi mu ntara y'Iburengerazuba, yitabye Imana asize abana bagera kuri babiri. Umurambo wa nyakwigendera kuri ubu wahise ujyanwa mu bitaro by'akarere ka Nyanza kugira ngo ujye gukorerwa isuzuma. Iyi ni BTN TV, njye ndi Mahoro Samsoni, ahandi ndi mu mudugudu wa Nkinda ku nkuru y'umugabo ukekwaho kwiyahura amaze akiyambura ubuzima. Ni mu murenge wa Mukingo mu karere ka Nyanza mu ntara y'Amajyepfo. Aba baturage bavuga ko ibigega bya biyogaze bidakora kuko ngo byubatse bateganya kuvanga amase ndetse n'imyanda yo mu bwiherero, none imyaka inirirenze bategereje ko bizakorwa kugira ngo bajye babikoresha nk'uko byagenwe, ahubwo ngo babangamiye n'umuntu kuturuka mu bwiherero batwikirije shitingi nazo zangiritse. Ibya biyogaze ni biyogaze, ariko biyogaze zarapfuye ntabwo zikora, ntizigeze zikora na rimwe, ntabwo kandi zidakora. Bababwiye nyine ko muzabigenza mute ni muzige. Baravuze ngo amasese azaboneka ryari. Ngo niba duhinga. Ese izo nka ntabwo ziraza kuva igituma ari hano, ntabwo ikiraro kiri hariya hepfo. Gazi z'ingizi baduhe biyogaze by'ibyuma byo mu nzu. Bavuga ibiyogaze bikeneye amase n'umwanda w'umwana w'umuntu. Ariko ibyo gazi ibi ngibi bidutera ndetse n'umwanda mu nzu. Ubwo turyamye kubera ko umuntu yaryamye muri iki cyumba kiranuka kigafuha umwanda wose, abantu bituma hari amawese kigafuhira mu nzu. Ubwo tubona amahoro yo kuryama nyine. Twimukira mu cyumba cyo gukerekera ku muhanda. Badabya gazi zidakora ni ukuvuga ngo wese tujyamo tujyanye amazi, tukajyamo ntushobora kujyanamo ikindi kintu. Iyo baza kudukorera wese ziri nk'iz'abandi, urabona izirepfo ntiziziba kuko baciye imyobo ijya hasi. Naho ayo mazi wayakoresha ntabwo aza, mbega nakwerekera nk'itowaleti yanjye. Icyo gishashi ni ukuvuga ngo iyo cyazibanye uwabikoze azana nk'ibase agashyiramo umuntu ngo nimuyore uyu mwanda. Urabona izi nzu zacu nta bwisanzure zifite. Kutagira ubwisanzure bya bintu biba bidashye bikora ku baturage bigakora nkatwe kunze. Ni ukuvanga abana usanga ukingiye mu nzu ugasanga wa mwuka n'ubundi uragusanze, bigasaba ko ufata nko ku mazuru iminsi itatu igashira wa muntu uko ugihaye. Iki gisashi byarukiramo reka nkwereke uyu mwobo, urabona ni mugufiya. Bakatubwira yuko uyu mwobo nawe ugereranyije aya mazi biyogaze ntacyo bazikora. Bari batubwiye yuko izi biyogaze kubera kutabona ahantu tujya gutashya hano ko bazaza bakabidukorera bigakora, bakaduha amase bakajya bashyiramo n'umwanda bigahura, byarangira ngo biyogaze zigakora ari amase arabura. Hasi ubwo ngubwo nyine biyogaze ntibaza no kuzikora babipfe gutyo. Namwe nimumbwira iryo herezo ryo kuzaza udaha uwo mwanda, ese wawumena hehe ubundi bwo mu baturage kandi nabo ugaruka ukabanukira? Iyo ni imyanda rero, nubwo batubwira kurwanya umwanda natwe twawurwanya n'isuku turayikora, ariko ikibazo cy'amatuwarete cyoho ni ikibazo. Reba nk'umuyaga uraza ugasenya ibisashi nkirirwa ndwana nabyo, niba ndamutse ntageze nk'umwana kancika yagwa muri kiriya cyobo nawe urabireba. Bakaba basaba ko bahabwa biyogaze cyane ko bari bababwiye ko izabafasha mu gucana ndetse no guteka ibyo kurya, kuko ngo kubona inkwi muri uyu mudugudu ni ingora bahize. Niba babona kuko izi biyogaze tutazishobora, bahindura byenda ibisashi basizemo bakadukorera wesi zisanzwe.
twaragerageje imyaka 3 n'igice turwana nazo isinga kuziburiza iyo misarane ntazo baduhaye urakoza mu igiti urabona nka kiragi giti nicyo urugero bisaba ko niba hari hafunganye ujya kugicishira mu cyuma gihari ukazahingura hano mu musarane iyo gaze twakunye imbinyo bakayitwa ko bayikoze nyine bakayitunganya nyine kuko ntankwitwe utekera kuri iyo byo byo mu nzu kuko ntankwitubona yashobetse kuri ka gasinga uharya naho ubundi zinkwiso gutashya ziro ntago tuzibona Umuyobozi w'akarere ka Rusizi Dr. Kibirega Niseti avuga ko bahagurukiye gukora biyogazi zimwe na zimwe zidakora ku buryo mu minsi iri imbere ngo bazajya gusura aba baturage. Hari za biyogazi zimwe zikora no kureba niba harimo izifite ibibazo. Ubu twatangiye kugenda mu midugudu yose. Ubu twahereye kuri Nkanka, abatekinisiye barimo bagenda ahantu kugira ngo barebe ibibazo. Utwariye Nkanka naho ngaho rero naho mu minsi mike hazabasura turebeye mu gihe icyo twabifasha ariko ikibazo cya biyogazi twagiye hagurukiye muno minsi mu midugudu itandukanye y'icyitegererezo abayiteye bakunze gusezeranwa ibikorwa remezo bitandukanye bikubaka ariko bikarinda bisaza bituzuye batanabikoresheje icyo babyubakiye Akimandre Ernest BTN TV I Nyakarenzo mu karere ka Rusizi